Penso no warakuze uko ameze nubwarunwa. Ubwarunwa rero nirego mba mukoramo buri kanya ariko bwaze kurenga. Ubwanwa bumeze nkaje bwanze nko nanye nanze kuba muremure. Sumba ukama tsumba nanose. None ibaze. Kenisora naenda musomba. None ibaze uko kenisora asomba ukama. None ngabantu bose ngamba sumba. Bameze nk'amarika Adidas warakuntu marika Adidas zamuka gutya nibwo tumeze ubundi ukamana Kenisoro nanjye ubihandagaje kuvuga ko Kenisoro umusumba ndamusumba abana asifite byawe ubufashe uburi fashe uri hanukira Bruce Melody umwimye korabo narakubwiye ngo umugenzi umwe nagabuza bisi kugenda ibyo bararevuze nawe arabizi nubushije mbuko nawe mbuko duherukana yarambwiye ngo kugira ngo amindi gukorabo ngo bizagora ndagatura bizi neza ko nzayigusa ndagatura bizi neza ko nzayimusaba iyo numvishe bye na Kalifani ngo ubwo byagenze bite oya Kalifani nukambaza amabyo oya twarabyumvishe ariko oya man nukambaze ureka mubwize kure sibyo tureke nibyo bya interview man hari kuba uri umujama kandi Kalifani ni inshuti yawe uje nishi mwanje nubunda aranyirobe kana ibiboro ni nahantu ni hantu ngiye no kubivugira sibyo ni no hambere Kalifani yawe ni umuntu mwatangiranye kariyeri mufashanya uramwe ngegeze na igeze na kugendekera n'indirimbo yange na RG arimo na backing ariko uramwe ni garamba baje tu ngo ni nago nari nzi kamana kucyamo ni gahindutse mana abantu ko barake byagenze gute fasiye ngo baravuga ngo bavukanemo ngo umva ngo yafashe umwanzuro avuga ati muyikuremo benzo na fata umwanzuro sindirimbo ni yiwe ibaza ariko mwana umunega ahamagaye ni yari yanasinze deniga ma amagaru producer yitwa Move adaze ko turi ko mwana ngo mwana ngo ira brode kata giye gusohora ubwo ni nde wayibye Kalifani yaririmbye mo mbere ahita yihereza za dekat kai naho ubanza warurimo oya nago nari ndi muzaje kwa Evidex za convention ndere mbere mu bisumize man na Jesse kuzera yaramubwiye ati boro tegereza abahisore na usore yawe nange ati boro byihore barakuriye man boro yose copy paste man nabo ni gabara hindutse Kalifani yatangiye iyanuza iya reba nkuko naguhamagara mu roster yange yego dekat oye uya nuza ni rabona ni nuza witanje Evidex ma akaguhamagara ukaririmbamo na refre inaremo ukadonga ati no nomereza gasampo na data ati makademo eh itagafoding Kalifani na umanajenga shumi yanje kubona kuri imiziki se kimironko yabagahe kwa mama we nge nagiye muri geto ryari ntago mbizi nagiye muri geto mwana wa 13 nibwo agiye muri geto eh wiga niga mwana nakoze ikizamini cya leta mbimvuma uri kumbwira rero muniga amajene bagene kibazo aramubwira ngo umuntu nakina ho wajya kuganira ko babye ho wajya kuganirira nabana sha umuntu nyine nkunda full package tu Veranga yero twaganire. Ngande? Nga yero twaganire. Yero de queen. Niwe muntu ubonye. Ari kintu gikobwa nkunda. Kintu gikobwa nkunda cyitwa age mugira neza njya nyibona. Ngana gifuwe. Zira size. Ubwo ai abari gende babyumve. Nkanga nka soundinga. Nkutwana. Ibaze ko no nahamagaraga nk'umukobwa twigana ngahita numva nka nyina. Agiye kuma nka note nka nyina aranyitabye. We akahita muhamagara ngo ngwino ngo witeme ngo kano bakobwa ngo mwigana nka mugati kuko ndi gusondera nk'abakobwa
Yes, reka nange mbifurize kandi nzi mbifurize gukomeza kugwa neza huma muri mudukwikirana muri benshi tse mbifurize gukomeza kugwa neza ndetse no kuronka mu byo mukora byose nyine twa muri Jason ngi mukomeje kujya mubana kuri M Entertainment ndetse mbabwira ngo nyamunika mukomeze mukore subscribe mu menshi kugira ngo amakuru tubagezaho azajya bagira hige ndetse muzaje munashyira comment kugira ngo tumenye ngo ese mukundi iki ese niki twahindura mu biganiro byacu ese ninde mutumirwa mwumva ko twatumira kugira ngo tujye duhorana amakuru cyangwa se tujye tubana namwe umunsi ku munsi reka nange nsuza abantu bari mu Rwanda twebweho dukorera nsuza abantu bari mu ntara zigize u Rwanda nk'abantu bari mu majyaruguru abantu bari mu majyepfo abantu bari mu burasirazuba ndetse muri rengerazuba ndetse insuhuze n'abantu bari hakurya y'amazi cyangwa se abantu bari mu bihugu bihana imbibi n'u Rwanda aho mbavuga muri za Uganda, Tanzania, Burundi ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ntabwo twagiye abantu diaspora abantu bari muri za Canada, abantu bari muri za UK, abantu bari no mu bindi bihugu muri rusange mwese tubahaye ikaze. Aka kanya muri kubona imbere yanjye ndi kumwe n'umugabo wari waraburi wirengero uyu munsi nawe re birengera munsi nongiye kumubona abantu baburi birengero kare abantu bavuyemo bagahita iko bense sapimizuzuye naburi birengero eshumi yaye penzi umeze ute shanje mba ndi gudu barabizi life is good so penzi no warakuzo kwameze n'ubwarwa ubwanwa rero nire kwamba mukoramo buri kanya ariko bwanze kurenga ubwanwa bumeze nkaje bwanze nkuko nanye nanze kuba muremure kwanze ese benzo ufite metero zingahe ntabwo ibyo bintu mbitari mukaga mutamye amazi reba amazi azanye azanye amazi areshya nka payas benzo na matonya mani akonje benzo yego ufite uburebure bungana gute chance ne metro na santimetro 50 mina metro nago igeramo metro na santimetro 50 shumya soso nago sekareka wabushaka kureshya nanuza ntande abushaka kureshya nibura undi muntu ajya avuga ko ari muremure n'indera inde bavuga ko ubundi ari muremure ku muntu kama nawe yaba oya reka nkubwire abantu w'ingeraranye nabo nsumba ukama nsumba nanoze none ibaze kenisoro nawe ndamusomba none ibaze ko kenisoro asomba ukama none ngabantu bose ngabamba somba bameze nka Marika Adidas wana kuno Marika Adidas zamuka gutya niko tumeze ubundi ukama na kenisoro nanya ubundi uhangaga zwazi kuvuga ko kenisoro umusumba ndamusumba abana ase fite byawe nese umwigeze uzamubaze ntiripimye se ntipimaze ndandipima n'umuntu kandi bigaragara iyo muhagararanye cyangwa ariko uyu iyo muhagararanye bitubibona hano Petero ngiye kuvuga uriya nuza uriya uriya waririmbye nuza niba ari mind what peace of mind eh peace of mind Petero nago turahura shimishe mari karagusumba ni muremure se mbizi ariko ni byana byo mu bakere bararabifumbiye bibikora nk'amapondeze yarabya umwana ukigasegondere agakora hiti no kwa The Ben no kwa The Ben nyine n'ibyana bagira ngo barabifumbi ariko nawe reba reba zango koza amakoro ye umwanzi ishuri inde mwebwe twarangije ariko ah wize He Benzo shashe myange neze nize Saint Famille niga primaire na yize nuza ku muhema secondaire nyenge muri nayini harankora ari amahiti yose nigaga muri nayini niko wiseka mwana njye nakoze ari amahiti mbatwika n'ubundi niga muri nayini mvamo njya Saint Patrick mva yo njya nuza ku Gasave nawe wawe ngari ko wakundaga abana abana barankunda ena abana turakundana nako nakundaga abana urumva iri nshuti y'abanyarwanda abari neza abari neza none se ese Benzo wara secondaire wara yirangije yirangije mane naje 16 ni 16 eh ubwo nibura ucyo gihe ufite nk'imyaka ingahe niba wibuka ibyo nago bikureba nuka bazubusa uba harya haryo wanyu mwari mutehera kimihurura yego kimihurura gutya munsi gutya yinuza yigite cy'umwembe harya warantse mane nigeze kwica umunsi umwe twize kuhaca
warahancishije wandushaga imyaka ariko amahano se kanshobora kwaguruta uranduta ese niba uragiye muri studio bwa ese studio bwa mbere ugiye mu uhe mwaka ye studio nagiyemo muri studio kwa Shane Breeze kwa Chris Chita urumva Shane Breeze yaririmbaga icyo gihe we yari umurapper yari umurapper wa Shane Breeze ubundi aririmbye ubungo yari umurapper no ndagenda kwa Chita ndamugigira na gas session yange wangore uturirimbo urumva yankore bore itwanya munsi Chita aranabyanga papa we papa wabo ahubwo rest in peace to him urumva ne wakoreraga makanyaga ne we nyiri studio nyina wari nyiri studio yesaga ati Chita akakana kikunde kakore ndirimbo arayinkora ariko Chita ngiye kuyifata wakonaranje ku mastering aranga ati nago naye gwanje sinakore bose eh n'amafaranga rifite yo kumwishyura eh nyina urumva papa wabo yari yanyemera indirimbo kubona kandi ndumupete ma 2012 urumva nta nibicwanye bawomu ndagenda mushakira uduhumbi 10 ho mugurira fanta naga ari namafaranga menshi arayiguha haraye muri umwe indirimbo ari ubuntu nge nagati Chita niyo nabonye iyo yari yo ndirimbo ya mbere ni nawe wari wandira imbere fure none yakabiri nyikorana na Shane Breeze Naira haru uyu muntu irari yitwa gakosi naranayivuze Chita urumva ari bugande naranayivuze ngo tuyikorere remix uko yo nyamunsi niyo nese ngora remix nyikorana na Nuzi na TMS ari ikizere TMS nese nyivunye nese nyivugurura yego TMS akiri nawe akiri hit TMS simbizi niyo ubwo nyuma waje gukora iyihe urumva na aregaraga mbwire bundi Philip takimfata cyo giye ngenda mba kuturirimba twame platform yego njye kuturirimba ari umunege twa Jadox wakoraga kuri televiziyo nyine mwe yafunze iremigo you know yego ajyana kuri Royal TV nayo ntagi hari wa munega twese tonye muri karitsiye no amuje na Pete Pete rero ahita mbwira ati na Bavidi Frank ati tugiye kuguhamana urumva nagiye kuri rimba ya Bertrasse abantu barankunda urumva bahita bavuga ati none wowe uze kuririmba ko iyo show yabaga ku wa gatanu no ku wa gatandatu hari indi Nuza Sky Hotel ndaririmba gutyo nyine nubwo muniganga ati waretse ngo managing mitangura indirimbo ye mitangura na boro na melody niyo ya mbere uhita ukorana indirimbo na melody niyo ya mbere utarajyaho nshaka kumenya Philippe yakumanaje inzige kingana gute? Kwako icyo gihe byari bigoye kuba wa manager ushaka kuzaka kwishingira. Peta kuntu twa na amasinyi na bya bindi by'amakontra byari biro ko nama na nanu za kontra twasiyanye vanga ijya ku managinga. Ni nk'urukundo kwa urumva? Uko Peta ya managenze 2013 kanumbe bore nakoze ndumva 2015 ra 2014 uko nakuranye bore na Riji ndumva bore narayikoresheje eh bore narayikoresheje ni 2014 nibwo yakumana jeans 2013 na 2014 menya ya 2013 ubundi Faizo ni ubizi uko nabadukoreraga amavideo cyambara amadikizi najyaga nkubona shadikizi zikazaye zigezweho abaraperi bose ishati z'ikizi mbona za dikizi z'ubururu n'iki urumva kirajya ngenda n'indi nshuti n'umunega witwa Kepeta ucuruzi cyangwa yaranyambikaga ajya bwa mbere naraba n'umusane najyagamo kubitana n'abasane ba danje ba gitoko nkabona baje ipima amadikizi bakuyemo bari kwipima eh nkavuga ati mbwa mbere mbonye umustari akuye tangira nyine guhorera mu bisumiza akora nka gapapuro za gace no uyu yari nde gitoko nyine eh uyu munsi yari igendeye nawe uhari ukomeje urazamuka Philippe tugwa mwamaranye ubwo n'imyaka ingahe ubwo bari ibiri muza gushwana ngo nago ari ushobotse ubwo niwe wari utarushobotse
Sinari nshobotse gute. Ngo arutangiye kukuyumva kuri umuhungu urungu uri umustar urenze ngo yatangiye kubwira ngo tujye mu kazi ngo ukaba wasinze ukabibereye ngo mu byana ngo warufite ngo dance benshi yabana koko. Shashe. Shari ko bugere mwana. Ku ishuri ngo kwiga ari ikibazo. Ibyo ukivuga ibyo biboro byo. Utakinywa fanta. Umva se mbanze nkubwire. Reka mbanze nkubwire. Ibyo bintu ukibivuga. Wisa unyibutsa umuniga umwe. Mane nta nubwo mukunda tu. Si mukunda n'umunyamakuru. Waje ku ishuri mane. Akaza ku ishuri kwa kundi umaze iminsi urwaye. Nagaje gusura mu rugo aje ku ishuri rya bindi byanyu akahita avuga ngo Benzo yaretse ishuri. Ari nawe ubwo warutara umunyamakuru ni nawe wanabiboneye. Urumva nk'ibyo bintu biri kumbaza ngo bya Philippita ngo keretse ubimbajije na Philippita twicaranye nkaye ngamubaza gutyo turi kuganira ese ngo warusigaye ngo urara mu tubari ngara mu tubari sinararaga mu tubari ndiko yagiye kuririmba ngo udashaka gutanga ujye ku ishuri mu gitondo shangaye baze shaka mwana pita reka nkubwire reka oya reka mbanze ngana nakubwire ubonane n'umushinge mwana nibyo bintu ariko ibyo byaravuzwe urabizi neza ni byavuzwe byose se byavuzwe rega barakuna vuga ngo ishasha byara byose se zabo ibyo biboro byose byavuzwe suka barukuri kandi na urabizi urumva Peter before kugira ubundi tumere nk'abarekanye nta numwe muri twego wabwiye undi ngo turetse gukorana twarage twese turacecheka urumva nge umuntu kamwana afite ikizamini cyane umva se banza wumve tuzi nari mfite manager wanjye wundi kwamendagamo ibiceri atari Peter urumva man umuniga arambwira ati Benzo nari mfite indirimbo nshyashya arambwira ati urabona ugiye gukora ikizamini cya leta kisegonderi urumva cyo mu wa gatatu mwana eko mu wa gatatu ndamubwira ati rero urabizi nari maze no kugira n'ibyago mera maze gupfa ndavuga ati rero ibintu by'imiziki mera arapfuye nashyira imbaraga mu kwiga umuziki nshobora no kubyuka mu gitondo nabaye ikirage urabizi ariko ishuri riragabura you know urumva man narabyutse turicara njye na Philippita arambwira twicara kwa Vena hakiriho hatarashye hagitukuye kape turicara n'uwo manager ndamubwira ati Peter arangira ati Benzo wabanje ugasorera ndirimbo ndangira ati Peter ninsorira ndirimbo kujya mu interview urumva byose birahita bimbuza kujya mu ikaye nanjye ngo nige urumva mana ikizamini cya leta amasomo yose iki byose byansaba kuba concentrate urumva umujimbo nagari kubyumva none kandi uwo manager wundi umenamo ibiceri wari kubyumva arangira ati Benzo reka ngushakira ubwo n'umwana wa kurudiswari mana akajya anyigisha buri munsi njyayo anyigisha kugira ngo nkore ikizami Peter we yababaye urumva we inyungu ze we yababaye yashaka kukomeza kuza ukagenda mu bitaramo nkore izo miziki nyisohora namubwira ati mana ntago uzanunga bro ntago uzanunga kandi we yarize butare yarize ari mu docteur Shamunga afite docteur agashaka kukuyobya unyobye ngo nkore amaririmbo ngo nukuri n'umwana ngo urare mu tubari ariko navuga ngo umuheto ushoga umwambi bitari bujyane urano gukurira mu muhima byaramfashije kuba ikirara no kuyoka abantu hakiri kare tu ubwo niho havuye urwango kugira ngo mwokongera gukora urumva nibyo iboro niba waranabirebye neza nahita yanjye sitangira kugabanyuka erubwo nakoze boro nyuma na pacento boro nari nayikora mu bisumizi babura datangiye kuyikorera kwa pacento nyuma mpita nkora indi boro na ririji faize n'ubundi urumva njye cyaguza Peter ndamushimira pe yamuje n'abantu yamaye platform sibyo ariko aho kantu karambabaje naho yicara bise ko kuba atararetse ngo ukomeze amashuri yawe neza ujya natse ndakamubwira niba mufashanya mana niba tugomba kugirana inama sibyo
ni gute umuntu umubwira ati wambabariye nkabanda mane kwiga naga naga ari inama mbi sibyo nta n'umuntu wabyanga nkabona umuntu iganaga ari kubyumba ngo nsohora amaririmbo tu muri mu interview mu Saturday night biki n'ibiki naka uyu munsi de icyo gihe njya nibuka ko bajyaga banakura n'inkuru bavuga abahanzi bagiye batsinda bakavuga abo baririje uko batsinze amanota bagize bande bakugarukaho ngo bikaba ikibazo we ngo nago ajya kubasha kwerekana ngo none se muri bose ninde wanyishyuriraga ubundi nagombaga nta muntu nagombaga amanota yanjye bro amanota nagombaga mail wanjye ariringa bose biga neza ewe baza riringa ba riringa buzanavuye urumva ba generasi bose ku muhimi wanyu asa abo bantu uri kumbaza bari Babantu shuje ubwenge. Ase. Mana nokugera inyimana nabantu. Ugera inyimana nabantu shume yanjye. Mbaza rere ngabazanga abagayi. Ase babantu. Wamuje nabantu bazemukare gako. Filipe tama muratandukanye. Pitarago twa. Umwubikimbe. Oya ariko nawe sinabonye sara yizamure. Umwubikimbe. Oya pite ibyo mwana no katuga tukavuga ko bya Philippe tatugiye kubara nyuma ubaye nkuzanza mu kamashuri ubaye nkuyasoje none utangiye kuruhuka umuntu bita itaye wacu cyangwa se Bruce Melody mwamukoranye indirimbo oya nago mwayikoranye ngo wamwimye korabo urumva Melody yarafite zagara Melody yarafite zagara yarafite zagara kandi nawe uzamubaza arabizi ariyemera nawe arabizi ko niyemera niducirinze arabizi mana njye nagiye kumureba inshuro nka zingahe ngo udushutinge umureba w'ikanombe oya yabaga kwa Fazo mwana mu rugo iwabo ntabwo yarasigaye kwa Fazo nasanga Mr. One yamutwaye ndabwaga atari kubundi imurara Ugo bivuga ngo nabwo mwari mwaka recording indirimbo. Ndirimbo twe twa recordinze. Habwo cyago video na delete tujye. Habwo ubundi umurara umugenzi ungabuza bisi kugenda. Meta mama ganda ngati barya nge nana gishote. Nze ngase ngo tanegereje nange nibikunda. Aduhamagara nibere ahantu muri show muri Sky ngase ngo mwana koko cyo muri komeye mu kiri hamagaye Philippe. Bona nzi ko na Philippe batazogera gukora ndako kubera uko beef. None ngiye kumva namaga mwe haya kazundi. Ubufashe uburi fashe uri hanukira Bruce Melody mwimye korabo. Narakubwiye ngo umugenzi umwe nagabuza bisi kugenda ibyo bana narivuze nawe arabizi. Nubushize mbwo nawe mbwo duherukana yarambwiye ngo kugira ngo amindi gukorabo ngo bizagora ndagatura bizi neza ko nzayigusa ndagatura bizi neza ko nzayimusaba uyarifashe aritekereza aranekereza uyu munsi yageze kwa Shaggy niba ageze kwa Shaggy ntari nagera nani ni byiza pe urumva ariko ejo bageze kwa Shashumi nagera no kumana nabyo nzabyishimira urumva ati wasavye je musa ari kumana semana se iri hejuru we nurarenga umupaka wowe nago bize kandi banza yaranakuroza ubwo ese ubwo niba kubwira ibintu ku bizimu musa bikaba byaragu ya mwana mukabeshyera abantu hago yandoze ese kuva cyo yandoze gatagoje muri shopi kweri nago bize nago byagiye bivugwa ubuse ubu ngo abantu bagiye ngo baririmba mu busomezi bose bari hehe ubwo na Riderman yaba atari kandi ari mwami mukuru bafashe amarembo yose bayashyira ku munzani bavuga ati nta muntu wigeze uva mu bisomizi wigeze utera imbere ariko ibisomizi ntabwo nabisinyemo ariko wabikoreragamo nabikoreyemo kwako tuvuye ku baproducer bakoreragamo uyu munsi aho bari turahazi abahanzi bakoreragamo aho bari turahazi ugiye kuvuga abahanzi bakoreragamo na nyira wawe na nyiri oya nyiri studio ujya ariko abahanzi bakoreye mu bisumizi imana bose bari blessed reka nkungere uwenda umuntu naheruka kumva amaji ari hehe amaji ari kameze neza ntabwo ari ukuvuga ngo abayeho nabi uyu munsi se ameze neza ubu ujya ariko mwebwereka niba mwita kubaho kuba neza hita afite n'izinga uyu munsi uya bavuga amahiti ndi kuvuga nk'ikintu wambwiye ngo nyigobotora Philippe nyina arangiza mbese nicuruze peste de change mwana amafaranga ndari mfite rwose ntabwo ari kumbwira n'umuseke
urumva amaje afite amafaranga ye amaje afite amafaranga eh muyeza afite mfungo we urabizi akora icyo amaje amaje eh amaje sare umuntu utabizi ko ari umuntu utarava kora kaje ejo bundi ni yedekaraye ko namwe atakibona n'umugore nabo byahise byanga bora nayibonye ntago mbizi eh muyeza usubize ko asigaye yirwa cuza imodoka z'abakire ariko ariko arakora n'umukozi nk'abandi uko karakaze reka dufate banuza abo bakwinica bari hehe uyu munsi nshanye naru ari ukuntu umwana umuntu agufataga gushyira mu kwa ahubwo aratereka ibintu byo bamushyize ahantu heta miniga mukuramo reka dufate abitwaga ba bande ba T Brown bari hehe shana gunza makura T Brown na bankubeshe shume yange abitwaga bandera ora mutipira mutipi nkakuranya indirimbo TMS TMS ari hehe TMS transitional kanskari yabaye umuconzi w'umwuga ariko TMS before yuko nakora namahiti yarogoshaga sinzi n'impamvu munabitenda none uyu munsi cy'abamugaza akamujyana umwanya icyo kintu ni ikibazo wagombye kubaza TMS ari kumwe no bamunega tene gute uyu munega yaguciyeho habari mbugo nakandi go kwigira muri yagukozeho yagukozeho uyu munsi nahita uheruka ngewe ntandirimbo uheruka nandirimbo meroka reba all star ndem aho sase karakarimbo ni yawe ishushaka indirimbo zawe hanyuma bajya gushyira mu ndirimbo baze kudatwika aya bashaka kubenda barakugiriye n'imbabazi akavuga ati imbabazi imbabazi he neze jo nandirimbo bayotse kugukuramo bakuvana abarapere ko bizibagira imbabazi ah abarapere ko bizibagira ndo numvisha bya na Khalifan ngo ubwo byagenze bite oya Khalifan no kambaza amabye oya twarabyumvisha ariko oya man nukambaze ureka mubwize kuri sibyo tureke nibyo bya interview man hari kuba uri umujama kandi Khalifan ni inshuti yawe uje ni inshuti yange nubundanye aranyewe kandi naga ibibori ni nahantu ni hantu ngiye no kubivugira sibyo ni no hambere Khalifan ni inshuti yawe ni umuntu mwatangiranye kariyeri mufashanya uramu ngegeze na igeze na kugendekera n'indirimbo yange na Riji arimo na bekinga akora munigara mbabaje tu ngo ni nago narinzi kamana kucyamo ni gahindutse mana abantu ko barake byagenze gute fase ngo baravuga ngo bavukanemo ngo umva ngo yafashe umwanzu avuga ati mwikuremo benzo na fatu mwanzu sindirimbo ni yiwe ibaza ariko umwana umunega ahamagaye ni yari yanasinze deniga mana amagara producer yitwa Move adaze ko turi ku mana Ngumane ngonga arare kumubwira utugambo twinshuro utugambo twa Khalifan mana uramunega ni sinice urumva kumubwira utugambo twe mana ndeniga aranje ngase ngo burango benzo ngo burango mwamushyizemo gute anga benzo ariko nari biyaguyemo neza na ni iboro yakozwe urumva ntumwe tanzama yede ngo ya umwana ngo ugiba prof ndavuga ati ngo muniga turapfiki nta kibazo mfitaye na Khalifan turi wa muntu duhora kazana bwa hit ariko he Khalifan ari hit ariko ari hit neze Khalifan ngo ashaka Khalifan so muraperi n'umuraperi mwiza pe hanyuma se niba ari hit yatumirwa mu bitaro mu bingayo rega mwana umuraperi ari hit mwana oya ese ibitaramo byose agiye gukora araguhamagaye ngo yaba ari kuririmbira abahetsi rero niba akora wayumva akora buri munsi abantu batamutumiraga abacurangira abahetsi Tena so ejo bundi nanuza na EP. Iyo EP hari indirimbo yibuze kuri EP ngayimbwe. Ese ziri azanuza ngo numa na BP arya nayo nago yaririho. Hanyuma mwana ndeka kumubwira ntujya tuvuga ibintu tujya Khalifan ni umuraperi pe mwiza pe. Ariko nanone tujya tuvuga ibintu tubivuga mu mazina yayo. Khalifan wagira ngo hari umuntu wamusize akantu ko kutamutumira mu bitaramo. None se kujya abantu batumira batamutumira. Yesu woheruka sho ryari shashimi yange ibaze ko ari agerageza no gukora ukabona ko wenda ari kuri platform uyu munsi woheruka gukora ryari reka umubwire cyangwa wenda nawe yenda uri kwitekereza oya nago shandi kwitekereza shumanya nge narabibabwiye uzarebe bora ndakoze kwa jaraze ni kumwe na manje sibyo nuko twa dusoyo ye moza yo orest yitwishaza mfite boro nshyashya ariko nago nayisohora na audio uko nago nzi nyine gusohora audio bya bindi bya kera byo gusohora modern byo ku maradio ni gusohora na bona na video urumva uzabaze narakinzema ni barara yese urumva man abantu benshi narayibumvishije nawe ushaka kumbwira nyukumvisha
ni boru man simbizi nge ariko nago nyemera tu ukora mandi babora danje ariko icyo nzicyo abantu barangira kare nziza uzasaba uwo mwimye ubu koko melody uza kuba mwarakora nyine ariko ukabiki nsabiki nsaba melody ariko afite umukiro ufite amafaranga uwo mukiro nda afite icyaha ugende usaba melody mbabazi upfukame umubwira ati melody naraguye mukiye nk'ubu nabuze gukora video oya shimiya ureka ata oya oya ntabwo bikunda aka kanye dore uzajya gusaba umuntu wimye kandi yakubwije uko arakubwira ati rwose Benzo kongera gukorana nanjye bizakugora ase kuri kubivuga kugira ngo yo boru nirandirimbo yiwe nashaga ndi mu bantu bayumvishije twari turi kumwe none uyu munsi kuba mutavuga n'umuntu atari cyose mishaso inanasi mhm twizwice turi ugani manumero n'umushuti wanje nahaga ariko ngewe ariko yarakuraguriye arakubwira ati Benzo kongera gukorana nawe indirimbo bizagukoraho ubuye kandi nayo nzamwaka nagenda shaka isabake ni soro nkabaho wese wazayiguha uje reka ngubwire aho kugira ngo nje gusabanuza ya melody melody ni umuhanga sibyo kandi oya yaba umva se uje numbaka nziza ariko oya ese urabo ndakeneye gukora kama bakora bana ba Danny noneho ni baje bagakubita za mayita ipo hasi reka ngubwire umpete na isabo urumva none se Danny nanone yayisabye nde era kumbaka koze yasabye ariko Danny yabanje no kujya kwiga umuziki yize umuziki se yasanzwe azikura pakora amanyarwanda none se yihinduye oya yaravuze ngo reka ngene niga umuziki nese ushaka kuvuga ko amafaranga atakaje niba ari denge byiza kubaza umpeti witwa kabara nkuru urumva wize kunyonda uze kumubaza ngo Danny byari bimeze bite none se Danny wabona atameze neza ngo narubwageraga na mbere musaza Danny nawe yajyaga yivamo video za danje ariko uyu munsi arekura video y'igikoko nayo wakoze kamba kugafata melody oya yewe ase bwande akakuvana ase waretse waretse rega mbwi ko mwamenye nk'umuhanga waretse nk'abagaragariza ubuhanga bwanjye nk'izamura nge kandi wari yemeye kubaruka ngo kuba hakorabo bakakubwira ko batazongera nabo kugira ikintu bakubwira nge ubwira abantu banyemeye hose oya ngubwira abantu banyemeye hose nge ari Philippe tuyu munsi ni mumeranye neza sha Peter tumeranye neza ubwo nzamwaka ari melody ngo yamaze kuvumira ko yarabaze Benzo agenda uzagwiyo oya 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 urumva oya Ntese ubusigaranye ndi mwana buri wowe uri gushaka kuneranya n'abantu kandi ukagira ngo no kuri Benzo no kuri ngiye byo twabahamaga stream mu kiganyine bahamagara ibyo bintu byose ufite nimero zabo ashaka kumva bashaka guta bumva ko ari Benzo bakankupa oya sha ndakubwiza ukuri oya sha nago mbara nabi gutyo shume yange nago mbara nabi gutyo nago ngiye abantu naba mana ni muntu umfite ikibazo ubwo ni sorry no muntu warakigize nambwire yego urumva akigira kugita nk'ubye bora bya telefone ese nk'ubu yagiye kungira ishyamba rya shyamba ryo mu muziki nta kibazo nzi mfitanye nawe urumva umuniga akifa dukumva umuniga arimo arahugambanira kandi ibyo bora hari n'indirimbo ya Noze Fidex yibye ira bora de kata agiye gusohora ubwo ninde wayibye Kalifani yaririmbyemo mbere ahita yihereza za dekad kandi naho ubanza wari urimo oya ntago nari ndi muzajya kwa Evidex za convention ndirimbere mu bisumizi man na Jessica Zera yaramubwiye ati boro tegereza abahisore na usohore yawe nange ati boro byihore barakuriye man boro yose copy paste man nabo niga barahindutse Kalifani yatangiye iyanuza iya reba nkuko naguhamagara mu rosta yanjye yego dekade oye uya nuza nira bono ni nuza witanje Evidex ma akaguhamagara ukaririmbamo na refre inaremo ukadonga ati no mereza gasampa na data ati makademo itagafoding ese yumvaga nuza uriya Evidex ma adafite nuza atabivuka bivuga ngo uyu munsi biri no mu bintu ubwo biri gutuma mbere yajyaga mbona mutwikira oya mwana uramuniga ntabwo ari trebye niyo mpamvu usigaye umwanga wamwikomye oya ariko uramuniga twakoranye na interview kwa Jarasi ndanayimubwira ndabwira ati turi kumwe bwira abanyarwanda vugisha ukuri turekana bage sunini ngo ngwiki Kalifani garagutinya ndagira ati niba utanenya bivuga imbere y'abanyarwanda turi imbere ya kamera yesu ko Kalifani ubwo yabagutinyira iki koko nyine bwari mama shaka umurusha umufungo kana wabuze gukora video
Nakoze ikizamini cya leta mbimvuma. Uri kumbwira rero muniga. Amajene bagena kibaza aramubwira ngo umuntu nakina. Ho wajya kuganira ko babye. Ho wajya kuganira n'abana sha. Bakwicira kariyeri. Benzo ngo wakundaga abakobwa. Ngo kandi n'ubu ngo ni. Nakina n'abakobwa. Nakina ukunda abakobwa. Umva ngo byagiye. Umva nkubwire. Nakina umva n'abakobwa abakobwa nge nabo turakundana. Ngaho ba anje ngaho bande ngaho bande ari kumbaza nago muzanje ngaho barita ngaho abantu ari kumbaza bari ara bakobwa nzi najyaga numva ngo ukunda aba bya ahubwo wembira wa mukobwa wawe wigeze kurira bibize bite wa umushere wawe yari swaga niki benzo reka bite cyagiye kuramuriza Nagiye gusura n'umuhungu cyangwa umukobwa witwa Neema yarasaze. Yirirwaga yenda kwiyahura gukwe. Umukobwa yankubise urukingo mvuze muhire na. Ura umukobwa nkara afite depression. Ibaze yarabwiye ngo urankunda. Ndagira ati ngo urankunda. Ngo aba nkubise urushye. Ndamubwira ati ye. Tagat shash mwanje shoto ya bera nago bize nakwememeta nisa nyina sinzi ibyabaye nyuma nago nabivuga uko bituma umuntu muremure uya namukubisa gashye cyakoze warasimbutse oya api naramwishyuye amukoga ko ari muremure wamukubise naramwishyuye nzogera amahane bimwe bya oya ariko nzo gukunda umuntu nitegeko cyangwa n'imbaraga niko yakundaga wowe ibundi gyaza kumva tereze ufa niki no gukunda abakobwa bakunda ahubwo abakobwa bo bakunda isumba ahubwo bo barakobwa bo bankundira cyo ahubwo uzababaza ahubwo n'abakobwa banini je munda abakobwa birazwi urumva banini byongereho ntago ntagakondere arya uraga kobwa gato cyo shumyanye nkundo nyine nkunda full package to Vera nga yoro twaganire. Ngande? Nga yoro twaganire. Yoro the queen. Niwe muntu ubonye. Ari kintu gikobwa nkunda. Ikintu gikobwa nkunda cyitwa agimugira neza njya nyibona. Ndanagifuye. Zira size. Ubwo ay abari gende babyumvise. Ese barabantu urabona batazakwicira ubuzima. Muzankingura. Kuri gira imana gira bamuzamushyingura. Hese benzo uyu munsi makuru ya imashya wiyahuriraga iki kuri cyarikobwa bekamaze wiyahuriraga iki kamaze nkubaza washaka gukoda na yumentro benzo rekamaze nkubaza wa makuru ya imashya shubuna yahe benzo ameza ate ubuzima bumeze gute mini ukucuza amatelefone kwinuza ku iposta sinzi ari kuvuga ku iposta ngo ucuzaga amatelefone abantu bagira gore bakunda bumeze nk'abawanda nk'abakomisene jibabwira ariko korera ifite doka shumi yanjye yego ngose uzamba nambaye udushati tw'udukarokaro watebeje ku gasentire inyuma nashenze na boro aha amashambere na bashengeye n'amarogi hehe ase ku gisozi naguhazi naguhaje uzabaze skyto n'ubu nuko nabuze ubanza ugira nyinyatsi nago ngira inyatsi benze ugira inyatsi ahubwo njye ngira imana yo kubona ibiceri nkabikoresha mu bintu bitagufitiye inyungu Wauzi kuna maroja jera mafaranga. Ichi? Wauzi kuna maroja jera mafaranga. Yae wabwe. No, nese kuwashinza maroja. Kuwashinza maroja gagubu mbira kuchi. Meridina ya fite. Yunde? Meridina ya fita maroja. Hano sante. Ah, ojo ya jamu. Najie yunyine. Najie yunyine tukwa tudugu chiri. Ngari imona kawari tukwa jie unwera. No, nawe. Agu muzaje. Muzaje magra mune gaya tukwa mugo ya muje. None se wowe ubwo we byaje kurangira gute kuba warahombiye mu maroji nago nahombye wakira habuze abakiriya bazamo mbwire mva nkubwire ndigushaka inzoro urara namukanye n'umukomisionera amamagaye nara kwa kundi urabana zira boro biba bisaba
kuzikorera hano nyine ha fresh nyine hari liberty yose urumva ko ubwo umuntu gushyira mu nakabaye none Land Road yabaga munsi wacu nanga bakunda abashuti bawe baje hari group burajyaga nakira icuranga ishimi yagakondo yitwa inyende na marize eh bajyaga nabakiriya banje kabisa urumva man Randiro dakaita za nkabona turutse nk'iryiri ngumuziki man niba wishyura nzi ya 500 ni gute umuntu aza aze ka amafaranga umwishyura ava muri ibyo biboro akaza akakuzana zagara nk'iyo ngiyo ngo ugabanye samoya mwana kandi abizi kara ari bidi yabaye wenda abashuti baje bagafata kwa kundi inzu akayikoreramo bidi uwo yari inde nirandiro bikihete akogese kandi ubwo ni waguhombeje mu maroji yawe nago nahombye ahubwo ngiye namuhaye inzu ye ndi gushaka kandi abora fresh se benzo kuki utumva ko wacuruza ibirayi wicururize voka urumva wicururize ibindi bintu ubona ko byahita bikungura umva ko ugomba gushinga maroji hari ibintu byakungura byinshi cyahita cyicucu ngibyo ucuruze pièce dore cyangwa nkuko zicuruzaga ucuruze telefone dore mu kuza telefone nziza zigezweho telefone ya kwe posta nibisaze urumva nuza fone nibisaze mu mujyi uzaba zabanega babicuruza bafungwa buri munsi nge n'Imana nagiraga udafungwa nuko nacuruzaga fone nshyashya apana boro z'amakazi nacuruzaga fone nshyashya na maksesuari ya amatelefone abandi rero bacuruzaga ibyo ngibyo mana uhatanaga n'umuniga ukaba ngati saa tuzahura wundi ufite indi shopu mana ukahita wumva umuniga ukahita umubona hashize nk'amezi atanu baramufunze avuye bagiye kumufata yaraguze fone y'injurano uzabaza abaniga bakora ke posta mana barabizi hari igihe umujyi budasenge umujyi buriya no kuwukinisha ishumi yanjye none se benzo numvishe ngo ufite ngo umuzigo mushyashya ugiye kurekura ariko hano hari abana hano hanze bakasa mutwe barekura kabisa wowe ntabwo bufite njyewe ntabwo bakuko abashe Kevin ntabwo bareba ngo ukumvugize ubwo sha ntabwo wangira kuko barara bose barabarara banjye n'umuntu twaducelinga bakivumbi bande bose abahungu nabo ngabo uri kumbwira ntabwo bashangira ntabwo bako nubone ni dukora se ngushaka kwihangadagaza ngo zaza kubite hit hasi kurusha kivumbi cyangwa abashi Kevin ari ukuntu bavuga ngo ni blessed nyine ibintu Imana ya Kevin kade ntabwo ubona ukuntu bameze nabi Imana yaku blessinze abari neza none se ubona ko za neema nzi ko zizatwika na maririmbo yari ahari se abantu z'aba The Ben bari basize bakoze batandukanye kiriya gihe niki wivuga none se n'umupeti wakoze nuza ninde wari umuze uyu nguyu wakoze tete kedi n'abasani badanje bakoze amavideo bagiye muri za Big Team ndeba peti video yakoze man ntago ariya danje usa yibonye na video n'amafaranga urimo ariko ibaze ngera boro barayinywereje manager warambwira ngo wadutwiki aruta boro nari ndimo nari ndi bize byatare nagiye ati ngiye kubikora nubwo natara nabikoze mbikora ku munsi ukurikiye nubwo nabishyizeho kuri stade urumva na sharing ariko urumva ko akunda uvuga ngo Imana yakublessings none se ko ibyo bora nabikoreye ku gihe indirimbo se yo ya mbere ina nurebe views zira ndirimbo yura mpeti ni ya kivumbira wait iraruta ya kivumbi mani ibintu byose Imana ya blessings ya blessing nese piece of mind era video irare irahenze yakagapete oya none se mani ibintu nyine ni Imana yakagapete ko bafite swaga ukaba usaje urabona nafite swaga urabona na swaga mfite hawaririmbanye n'abantu za na bura mutipe bamwita ngukira ba masho ba bande masho mwararirimbanye se sabo muri generation z'amakoni bamakoni koshwa nawe utangiye si generasiyo zawe utangiye gufata generasiyo ya kera cyane nawe utangiye kuyinshyiraho ntabwo ujye umenya ko utari uwa bibiri na cumi na kabiri ubwo niba ibaze niba warajya muri bibiri na cumi na kabiri ibaze igihe watubitekereje ni Imana nagize ngo gutyo nyine nk'uko umuntu ayikora
niba naragize imana ngakora karirimba gahita kaba blessed nuko nyine ugashwana n'abamanager n'abamanagers bose aya managers batagwa umufunga n'abamanager nyabacyo nyamanager nyabacyo tabwo aze kuba mu mvumo zo kugomba kurya amwe ubukimbo ugashaka uburyo ukabatesha agaciro ukavuga ko nta kintu bakora bande ba manager ba bunuza ba ako ba manager ba manager ba manager cyane ibyo binakubwiye ngo uzayimbaze uwo munigo wa muhamagaye twicaranye mubaze ibyo bintu ya manager nzima ibyo ngibyo nonje no kubimbaza ibyo boro bimbajema nge nahita mubaza nahita mwishuza nk'umufungo wose kana n'amafaranga wagira kuvuga ngo ngo ayavanye wanyu shashumi yange ibyo bintu ndeka byo tubireke wahita tuma mwishuza nk'umufungo nge uzamuhamagare siko kikara kanya Filipita ari kurya amafaranga yae koko Filipita yari kurya amafaranga ari ufite yahe koko wagereka kubeshya hanyuma wabonaga amasho ibitaramo byo sinabihoragamo ibitaramo se babaga baguhaye angahe cyangwa se yese yaga yagushakishije ariko yagushakishije igitaramo inde Filipita nyirumva niba yagiye akadiringa mani nani ibiceri mwana yamaka kandi aziko buri show ngomba kujya najyanye cyangwa gishyashya ese icyo cyangwa yumvaga nanaki ese mundi ko rukeneye kurya biswe no kwishyura ishuri kandi yakwishyuriraga ishuri ari agakira genge yishaze na rifite na rero ku mwana wo kurya biswe ntako warukira umwana wabonaga ngende babo naragafanta niyo ngo gafanta ukarya n'akaburushete ugataha menshike cyari bihagije ariko mwana ibyo bintu mbabarira mwana w'intera n'umujinyi ntese warukeneye kubaka etage relax zose kwajya kubuzirimo umeze neza no gukubiza stage agata gutegeraga moto gata witahira cyangwa akakugeza mu rugo ngayo baza kamoto cyari bigutwaye iki ngayo baza kamoto cyane cyane ko nani imyaka urufite yo kwinjira mu kabaro ukiri umwana byasabaga kugira ngo uhamagare bakwinjize aze kuba ni ngayo se mwarakaye mwabaye ikibare mu murugo wakuye ko duhiga utavunereza gutyo nibyo ntako benzo kwinjira mu itaramo byaga bigoye n'imyaka urufite byasaba ya ngo gutegereza kubera ko naririmbaga byabaga byoroshye nahumva nabaga ngiye kuririmbamo naririmba nkitahira ntabwo nabaga ngiye ku yego uko nigeze kubibwira na minisitiri ndamubwira ati rero ibintu muvuga mwebwe nabibajije uwacu Julienne minisitiri wari uri icyo gihe w'umuco na siporo turi mu nama habanze agase ko muvuga imizi kera sakoze yego turabyumva sibyo abana ntibaririmbe mu kabari na mwana wemeke nicyagiye by'imyaka 18 ari ibisazi urumva ndamubwira ati twebwe ndajya muri studio wa mufungo King James yishyuye niwo nishyuye kuri video wa Faizo wadukore twese n'umwe niwo twishyuye urumva twebwe nkamwe nka leta niba mukoze n'ubutaramo bw'abana bwabonde bw'abana bw'Imbuto Foundation ni munaduhamagara ngo tuze base natwe tubone ko natwe tubona hano tugarurize mugahamagara bara nase niba muduceye mu kabari mukaduce muzaduhereza ibihe bino no ibi kibazo nyine ariko nahita bagufera bakahita bakoreza abaninga bagakotu nimero birangirira aho nyine baze kwatsa Benzo tugana ku musozi w'ikiganiro cyacu noho abakunda umuziki wawe cyangwa se abantu bari barakuburiye irengero cyangwa se batari baza hano bakwitegeho iki banyitegeho imiziki banyitegeho imiziki ngiye kubatamo umuzigo na video yayo urumva mbatemo ntundi kandi nanone njyewe nta muntu nkoresha nta manager mfite sobora kujya nge na panze urumva utambwira ko bizafata imyaka 5 rero imyaka 5 mwana none hano ubu ngubu tuvugana hano bava nyisoya ariko nango nshaka gusora ibintu birizagara mana bita planning sibyo niba nari mfite boro y'abantu bagera muri 5 team nkaba ndi kubona bikora ndumwe urumva ntago rero ibyo boro urumva ntago nahita mbihubukira ko ninjye ugomba kwipuraningera nkamenyeje kwa prodding ibiti byose byose amafido shooting amanoza ama media tour ibyo byose mana kubikora urumwe birumvikana mana ntabwo ari ibintu byo guhubukira ko bavuga ngo yihuse yabyaye ibihumbi bajya bihangana
babumve shaza bumve kono nijwe ryahendutse babarimenyera nubundi ijwe rya ryaboye base eh yego babarimenyera nibamenye benzo kaka benzo karemango ni manema aya korajwe nubwo naririmbaga nararyangaga uko neza ndirimbo nta njya kuremba bakansa bakonyiririmba senyiririmba irajwe riramvuna ibaze ko araboro nabaga nashyizemo base ya danje nganga ngasoundinga mutwana ibaze ko no nahamagaraga nk'umukobwa twigana ngahita numva nga nyina agiye kuma nka note nga nyina aranyitabye we akahita muhamagara ngo ngwino ngo witeme ngo kano bakobwa ngo mwigana nkamugati kuko ndi gusoundinga nk'abakobwa hejwe ryanjye ariko ubu ngubu ubu wanizijwe n'ubutono mutwanwa twaraje bebo bwe shimi yanjye sineza simwana wanjye ariko baraje ariko ngiye nakugira amayo kuzaye kwikubita imbere ya Bruce Melody ukamusaba babaza ariko nikubita nikubita najya kwikubita imbere wabonye ko yaguze ikipe ya basket none ariko mwana reka warabibonye reka oya mwana wimbwira ibyo bintu bya Melody ahako njye kwikubita imbere yo ramuniga najya kwikubita imbere y'Imana nabwo ngasenga Imana ikabya blessed ariko afite ibiceri ibiceri n'indu bitanga Simana yabonye manager nyine bicere n'indu bitanga Simana kandi ukeneye gufashwa Benzo nako nyene ubu ari byo ndi umuntu ukeneye gufashwa ukeneye gufashwa kandi rufasha yafashwa aya izo n'ubizana nga kanoni zanyize ko amafaranga ngo nafashwa yafashwa reka ngumbwire ukeneye gusubira rwose ukajyana discipline ukamusaba imbabazi nka mukuru wawe uyu munsi nago munganye imyaka afite n'umuryango ngeze se ngufite aya Benzo nabo ko tugeze tubona ubukwe se wowe yarabukweretse ariko tuzi ko afite abana wa umwana wawe ari hehe ari hanze yenzo kabisa nagare mu Rwanda eh watinda hanze mare ndabwiye nge mba ndi gudushumi yange ubwo no kutabira penza yitwa Enzo Biti yitwa Enzo Biti umwana we niko yitwa papa yake yitwa Benzo Biti ari bintu nyina wakitwa ibyo nago bibareba nyina nago mushaka ko namumenye abana muri showbiz ndabayobese nta mwamugezeho uwo mwana wari kwiganze ujya ni ntaho babana nyina yego ubu nawe uri umudiyasipora ushobora kumva ko wafashe indege njye ariko nzanabavamo ntana bavamo nakeza cyane abandi bari kwambuka ze bagiye gushutinga no gukora imizigo ushaka kwambuka ugiye njye nzajya kubikorera hanze nanjye mbe nka babahungu age mane zafashe sinzahindura injyana ngezeyo ngo mpindure nazaririmba nazashidoka nanjye ndirimbiye gospel Benzo reka tugushimire wakoze cyane ariko bari baramukobwa baramugore wawe nawe uri gufite umugore w'umwana wo mu diaspora uganda se ha si diasi kandi ufite n'undi w'umuzayirwa ubwo urumva niba uri umuzayirwa umetese n'umuzayirwa ubwo n'umuzayirwanda Uwa bose nabanye gare kamaro cyangwa bahatima kaca bazo bivuge. Iranzu yanyu ibindi bintu mwakoreyemo. Ejo ine iragukora. Ebo we, iranzu yanyu. Ubundi abakobwa bo muri mbayo ubundi nibo bagira ikintu bavuga. Kibazo bose mwabateye amata. Kibazo bose mwabateye amata. Abo bivuga ngo ni bande bateye inda. Gitara twite. Indi dita yarabyaye. Eh. Babandi bose bawe barabarongoye cyacu cyakoza barabari gente bani cyakoza reka wotese mubangaye harya wowe jewe na numwe cyakwese njewe se jese ko naje mahita njye naje ncaku ariko ubwo nace nyine naciyonga de flash naciyonga de flash kanisuzi ngo bita kamaro bavuga ngo kamaro ngo yaciyonga de flash kwa Buriane ngo itaburi itaburi ako bera bine gabya aramura burije mwana reka suze de Benjamin yiri beris na nox muso abonde reka ngira abantu bose basuze reka dusuze de Benjamin yiri beris dusuhuze King Jay nawe yari inshuti yawe dusuhuze Magaca we birazwi dusuhuze Kamaro wature n'indirimbo
Uzindirimbo nabatura. Eh. Rekanyibuka aragare mu nabatura bahongo bakita. Eh, kongimanjiwe. Bakita ngo iki? Tanga nawe bazango. Aho mwaje bimeze bite? Muraho murakoma. Mwabonye muri bazima. Kandi wo gihumeka. Igihe ndacyahumeka. Ntabwo urajya kwa muganga gufata imiti. Ahubwo wambaza niba baragiye kureba yengo pari. Nk'akamaro gakamaro yageze kurara duhiga ijoro ryose ngo twamucanye hose. Mbizeko nk'ijana. Atumaho n'abanyerona. Ngo bashaka inzu nzahariri ya boru no wanzu. Babuze inzu nyine ariko bageze muri karitsiye. Arahamagaraga ajya ahamagara nkahita nibukafunga uyu murara ari mu biki. Siri gushaka gutwara umukunzi. Cha Benzo reka tuzane ikiganiro wakoze cyane.